Wawe ikaze kuri Niyonzima Emile Official YouTube channel, dukuramo amasomo ndetse n'ibitekerezo by'ubwenge bituma ubuzima bwacu burushaho kuba bwiza. Uyu munsi tugiye kwinjira mu mapaji y'igitabo cyanditswe na Napoleon Hill cyitwa Think and Grow Rich. Tugenekereje mu Kinyarwanda kiravuga ngo "Tekereza ndetse utere imbere ube umukire". Ni igitabo cyakunzwe cyane ndetse kigurwa n'abantu benshi mu isi, dore ko kimaze kugurwa zirenga miliyoni 100. Umwanditsi wacyo akaba yaramaze hafi imyaka 20 akora ubushakashatsi ku bantu b'abakire ndetse n'abantu byaciyemo mbere y'uko agisohora. Napoleon Hill. Mu gutangira, reka tuve imuzi ibikubiye muri iki gitabo. Napoleon Hill yashyizeho amahame ndetse n'inzira umuntu akurikiza kugira ngo atere imbere, abe umukire cyangwa agere kuri buri kintu yifuza. Muri iki gitabo yatsindagije ko kugira ngo tugire icyo tugeraho mu buzima bwacu bituruka mu bitekerezo byimbitse ndetse n'ubushake bwinshi bwo kubigeraho. Mu gice cya mbere avuga ko ubushake ari umusingi muri buri kintu cyose dushaka kugeraho. Napoleon Hill, binyuze muri icyo gitabo, adushishikariza kugira ubushake bwinshi ndetse no kugira ipfa ryo kugera ku cyo twifuza, kuko bituma dutsinda imbogamizi zatubuza kubigeraho. Ubu reka turebere hamwe igice cya kabiri. Muri iki gice umwanditsi ashimangira ko ubushake ari intangiriro y'ibintu byose twifuza kugeraho, akagaragaza akamaro ko kugira intego ifatika mu buryo bw'uko niba dufite igitekerezo dushyiraho igihe tuzaba twamaze kukigeraho, cyangwa urugero niba dushaka kwinjiza amafaranga, ni iyihe ngano y'amafaranga tuzaba twagezeho mu gihe runaka. Bityo rero, iyo dufite intego ihamye ndetse n'umupango wo kuyigeraho, bituma cya gitekerezo kigerwaho nta gushidikanya. Ubutumwa bwa Napoleon Hill burasobanutse: niba dufite ubushake budusunikira gukora ikintu kandi tukaba twiyemeje kuzakigeraho, ibyo bidufasha gutsinda inzitizi zatubuza kugera ku nzozi zacu. Ahubwo twakwibaza duti: ni gute twakwihingamo ubushake bwinshi budusunikira kugera ku byo twifuza kugeraho mu buzima bwacu? Uburyo bw'ingenzi bwo kugera ku nzozi zacu ni ugutekereza twibona ibyo tugambirira byamaze kuba. Urugero, niba ufite ubushake bwo kugura imodoka, jya uhumiriza utekereze wicaye mu modoka uyitwaye, urebe ibara ryayo na brand yayo. Urundi rugero, niba ufite ubushake bwo gushaka umugabo, tangira ugure ibirongoranwa nubwo utaba ufite umukunzi. Iyo tubayeho nk'aho ibyo twifuza mu buzima bwacu byamaze kuba, ubwonko bwibutsa hamwe n'ibyo dukora bituma ibyo dushaka biba impamo. Ikindi, Napoleon Hill atwibutsa ko kugira ngo tugere ku ntego cyangwa tugere aho twifuza kugera, bidusaba gushyiramo imbaraga tutizigamye, kuko duhura n'ibitsitaza byinshi. Gusa tuba tutagomba gucika intege mpaka tugeze ku byo twifuza. Ntabwo bihagije kwifuza kuba umutsinzi, ahubwo bidusaba gukora ubutaruhuka. Ikindi, Napoleon Hill atwibutsa ko kugira ngo tugere ku ntego cyangwa tugere aho twifuza kugera, bidusaba gushyiramo imbaraga tutizigamye, kuko duhura n'ibitsitaza byinshi. Gusa tuba tutagomba gucika intege mpaka tugeze ku byo twifuza. Ntabwo bihagije kwifuza kuba umutsinzi, ahubwo bidusaba gukora ubutaruhuka. Reka turangirize aha episode yacu ya mbere. Turagushishikariza kudukurikira muri episode zindi z'ubutaha zishingiye kuri iki gitabo Think and Grow Rich by Napoleon Hill. Komeza kugira inzozi kandi ushyire umutima kuri izo nzozi zawe, ndetse ntuzigere ukerensa imbaraga z'igitekerezo.